Reka mbagezeho iki kiganiro cy'ingenzi, ikiganiro cyiza cyane. Fata pome, ufate karote, ufate beetroot cyangwa se beterave, maze ukamuriremo indimu, umutobe wayo uwunywe rimwe mu cyumweru, maze urebe ibintu uzunguka nk'amavitamine atandukanye cyangwa se bimwe bizagufasha mu mikurire yawe y'ubwonko cyangwa se kongera amaraso n'ibindi bitandukanye. Nk'umuntu ushobora kuba udafite amaraso ahagije, niba udafite amaraso ahagije koresha iyo juice nkubwiye bwa mbere. Uyu munsi rero ngamije kugira ngo mbazanire umumaro w'igikakarubamba. Ese igikakarubamba ni iki? Iki gihingwa cyangwa se uyu muti ufite ibintu 10 by'ingenzi by'ingirakamaro. Igikakarubamba gishobora kugufasha mu mubiri cyangwa se mu mibiri yacu, nk'uko bigenda bisobanurwa n'abaganga batandukanye tuba twabashije kuganira nabo. Baba batubwiye ibyo tugenda tubasobanuriraho cyangwa se ibyo tugenda tuganiraho, noneho n'abakoreye ubushakashatsi ku gikakarubamba, maze mbasha kubona imimaro 10 y'ingenzi kurusha iyindi, cyangwa se indwara ishobora kuvura kurusha izindi. Alright, reka mbasobanurire iya mbere, maze njye kunze kugenda nsobanura kuri buri mumaro uwo ari wo wose. Umumaro wa mbere w'igikakarubamba: kugabanya igipimo cy'isukari mu mubiri. Umumaro wa kabiri: gufasha urwungano ngogozi. Umumaro wa gatatu: kongera ingufu, ubudahangarwa. Umumaro wa kane: kubuza kanseri gukura. Umumaro wa gatanu: kivura indwara z'uruhu. Umumaro wa gatandatu: gutuma imisatsi ikura neza. Umumaro wa karindwi: kuvura rubagimpande. Umumaro wa 8: koroshya ikirungurira. Umumaro wa 9: kugabanya cholesterol. Umumaro wa 10: imikorere myiza y'umutima. Rero dukomeje tubasobanurira kuri buri kimwe. Igikakarubamba ni ikimera cyiza cyane kandi gifite akamaro kanini umubiri wacu. Kirimo ibinyabutabire byinshi byemejwe n'ubushakashatsi bunyuranye ko ari imiti. Igikakarubamba cyavumbuwe bwa mbere muri Sudani mu myaka isaga 600 ishize. Ni igihingwa gikurira mu butaka bushyuha kandi bwumutse, cyane cyane muri Afurika no mu Buhinde. Rero igikakarubamba kimarira icy'umubiri wacu. Igikakarubamba kigira akamaro kenshi mu mubiri w'umuntu. Reka turebere hamwe rero buri mumaro wose icyo ushobora gufasha umuntu. Icya mbere: kugabanya igipimo cy'isukari mu mubiri. Igikakarubamba kiri mu bintu umurwayi wa diyabete ategetswe gukoresha kenshi, kuko kigabanya igipimo cy'isukari iri mu maraso, bigatuma kijya mu rugero rukwiye. Icya kabiri: gufasha urwungano ngogozi. Igikakarubamba gifasha mu mikorere myiza y'uru rwungano, gituma intungamubiri zibasha gukamurwa mu byo twariye, ndetse kigatuma ibyarwangiza bisohoka. Si ibyo gusa, kuko gifasha mu kurwanya kugugara no kuribwa mu nda nyuma yo kurya, kandi kikarinda n'uwakituma imparwe. Alright. Icya gatatu:
kongera ingufu, ubudahangarwa. Ibi biterwa n'uko kirimo vitamini C ndetse kikabamo n'ibindi byongera ingufu, ubudahangarwa. Icya kane, kubuza kanseri gukura. Ubushakashatsi bwatangaje mu gitabo International Immunopharmacology 1995 bwerekanye ko mu gikakarubamba harimo polysaccharide zikora nitric oxide nyinshi cyane. Iyi ikaba izwiho guhangana na kanseri. Icya gatanu, kivura indwara z'uruhu. Kuri ubu usanga amavuta yo kwisiga amwe n'amwe arimo igikakarubamba, kuko uretse kuvura indwara z'uruhu kinarinda uruhu kugaragaza gusaza. Gusa ni byiza iyo ukinyweye kuko birinda uruhu rwawe. Icya gatandatu, gutuma imisatsi ikura neza. Oh yes, amavuta y'umusatsi arimo igikakarubamba atuma ugira imisatsi minini kandi idapfuka. Ubu ushobora gusiga ayo mavuta ku muzi w'umusatsi kuko biyarinda gupfuka. Hari na shampoo zikozwe mu gikakarubamba zirinda imisatsi gupfuka. Icya karindwi, kuvura rubagimpande. Igikakarubamba kizwiho kurwanya uburibwe no kubyimbirwa. Umutobe ukivamo iyo uwunyoye cyangwa se ukawusiga ahababara hanabyimbye, bifasha mu gutuma habyimbuka hakanakira vuba. Si ibyo gusa kuko binavura kuribwa imikaya mu ngingo nko ku bikanuno mu bujana. Rero niba uribwa ugomba gukoresha umutobe w'igikakarubamba. Icya munani, koroshya ikirungurira. Akenshi ntidufata ikirungurira nk'indwara, nyamara burya ni aside iba yabaye nyinshi mu gifu ikajya izamuka. Kunywa rero igikakarubamba bifasha mu kuringaniza igipimo cya aside yo mu gifu. Icya cyenda, kugabanya cholesterol. Kunywa igikakarubamba bisukura amaraso, bikavanamo urugimbu ndetse bikaringaniza isukari mu maraso. Alright, icya cumi, imikorere myiza y'umutima. Gukoresha igikakarubamba kandi byongera ingufu z'imikorere y'umutima, bigatuma amaraso atembera neza mu mubiri kandi biranayasukura. Gutembera neza kw'amaraso bigira akamaro ubwonko n'ibindi bice by'umubiri, kuko umwuka wa oxygene ugenda neza kandi uhagije. Wari uzi ko mu Rwanda habonetse imiti y'imyimerere y'igikakarubamba? Ni byiza gukoresha igikakarubamba mu kurinda ibibazo bitandukanye umubiri wacu. Alright. Ubu rero habonetse produit zikoze muri icyo gikakarubamba, zizewe mu rwego mpuzamahanga, zemewe n'ibigo bikomeye. Alright, komeza rero wishimire ibiganiro nkomeza ngenda mbagezaho, kandi ni byiza ko nakubona uguwe neza kandi ufite ubuzima buzira umuze. Ni Shata Mukazi. Rero nshuti zanjye, kora support yanjye cyangwa se unteze imbere ukora subscribe, uraba ukoze igikorwa gikomeye kuri njye. Alright.